Yagasani Mana twongeye kugushimira kubona tugejeje muri aya masegonda mbo hari abaraye bavuye mu mubiri ariko twebwe waturinze mbo hari abakutanye amavide bamenanye imitwe mu tubari ariko twebwe waturinze Nyagasani Mana nayo nibagiwe umbabarire ibyaha nakoze nibagiye kubanza gusaba imbabazi z'ibyaha nakoze mana kubera iyi si yatuzengereje abakobwa beza bari muri iyi si mana Nyagasani baraturangaza mana tubabarire nubwo wanditse muri bibiliya ngo ntukifuze umugore wundi mana Nyagasani hano hari abagore bafite amabuno meza mana tubabarire motherfucker kubanyibagiwe nitwa ababyeza wa Georgette nababwiye ngo ndi umukobwa teranira kuri bukane muri ADPR kandi ndi n'inkumi umusore uragiriye ariko aritambutse nta kibazo Imana ibaho umugisha fuck you motherfucker ariko icupa n'umutima bizawe sinzi ikiri mu kindi ariko wa mugore w'umeze ute yatanga abagabo mwize gusoma no kwandika mugasoma byari mu kandi kumunana ndakwiyamye wa mugore we ntawe udakora amakosa ariko Imana yaramye umugore ndayigaye uzayirushe rero emwe mu bwenge muhamagambo yaba barakarira bizakomera kemera urwaje agatera hejuru kandi ari hasi yewe muri bibiliya batimanire mu mugabe banagwa neza itireka muho umugore amugore yewe ariko mugisera umbyara iyo bibiliya ivuga ni iyihe hose iri somera mu kabari cyakora nzagerageza ngo humo yaya ndetse ngize Imana nawe no gicucu kubera iki ukava mu gitondo uvuga atakumva kugeza saa ino cyo kuryama kuko amagambo gera ari menshi yewe naradeye gera igafunga Ninde wapfuye ninde? Kwisa ngoku ngoku mungu kanyekiza kano kano. Te mbandi butaye nkajya kubihana. Eh. Ahubwo zatuma bangumiza muri iyi si y'uruvuma. Oh yes. Arose twagushobora n'ubusinzi bwa reka. Aka kakara ryoshye. Karafunguye karengetse. Uze ko ikibazo yongezeyo ngerayo nahindutse nkajya ndeba Maria nkumva namwurira nka cumi navuga ati we agawe nawe ugira amakosa ariko Maria ni mwiza nuko utabibona ariko afite ibintu bimeze nk'amatako afite ibintu by'amaribose Maria imubonye ndeba ukuntu mbivuga